kazi rero tubifuriza n'umundi wa gatanu mwiza tuyezwe iteriki 27 z'ukwezi kwa mbere mwaka woni mwaka 2023 kwezi kwa mbere kurimo kuragenda kuva mu nzira tujyana twataka n'ukwezi kwa kabiri hanyuma rero twebwe n'umundi twabaye kazi mu kiganiro Sport Zone kuva kiba kuva kwa mbere kugera kwa gatanu kuva ku isa isa 7 kugera ku isa isa 7 minota 55 ishira saa 8 hanyuma rero kwa gatandatu kiba kuva ku isa isa 3 kugera ku isa isa 5 tujyana tugana makuru imikino amwe namwe agiye atandukanye gusa nagomba nige nyine muri kumwe na mugenzi wanjye Mihigo Saddam umeze neza meze neza cyane ntari bi jiya sana se yakugize jiya sana yo mu gakombe kabisa ku mafaranga 200 yangezeho ajya bavuga ngo Juma Kalem Juma Kalem asante sana ngiye ngurisha indimi zose indimi zose zose urazikoresha cyane rwose ubu ngubu ni gishinwa ni kawa ndavuga mvuga nti barakalaho fiki cyangwa kugira nti asante sana kine giswahire kire nkavuga nti murakoze cyane kire nkavuga nti bwo mu gishinwa gishora nacyo ubwo singe kirimo ikinzi kirenze cyo ni iki suzi kidage se eh kidage hari kidage bavuga ngo kukiga kidage bavuga ngo dankishon dankishon hanyuma igitaliyani igitaliyani wa rwose cyangwa bavuga ngo dankishiriyani ikigani harya ni mwebare mwebare nyo eh mu kirundi baravuga murakoze cyane murakoze mugabe Yesu gore DJ Teon vuga ati bimeze bite. Rero muri mu byumva yuko twebwe turi en forme tumeze neza cyane kabisa. Turi twinjiye muri weekend tumeze neza cyane kabisa. Ana ko twifuriza n'umuntu abaseramu bose ijuma nziza rero rwo ngubwo aho muherereye hose mukomeze kugubwa neza. Makuru ya 10 kinaje yatandukanye no munsi turaza kubazengurutsa isi ya sport n'ubundi makuru y'imikino yagiye atandukanye cyane cyane ko abari amarandevu ya weekend kwa gatanu. Turaza kwerekeza rero mu Rwanda n'ubundi muri champion yacu y'u Rwanda aho rubuze kuba umunsi wa 17 ariko ukaza kwa umukino umwe rukumbi urubuze kubera mu karere ka Muhanga mugira amakipe yo yamaze kugera mu karere ka Muhanga yose yabesuwa y'abapolisi ndetse yabanizakina ku munsi wejo hafi zo zimaze ubu ziri mu karere ka Muhanga abanyamuhanga rero urumva ko bameze neza cyane hanyuma turava ngo twerekeze mu karere ka Bugesera aho ikipe ya Bugesera n'umuntu nyuma yuko yari yasezeye umutoza wabo ndayiregeje tse na gatekereza mu gihugu cy'u Burundi bamaze kubona umutoza mushyashya turava mu Bugesera twerekeze muri Rayon Sports yamaze kwemererwa no kuzajya ikinisha abakinnyi ndetse ikanabagura ifite imyanya ibiri ariko umwe bamaze kubona nyirawo hanyuma rero turava ngo twerekeze n'umuntu ku mukinnyi w'ukwezi wamaze kubona igihembo ese ninde byose nimuze kujya kureba ekra yanyu muraza kuza kubyumva cyangwa kubikurikira muri Sport Zone ku mugabane wa Afrika ni shampiyona y'igihugu cy'u Burundi ndetse na CHAN 2023 turi kubera mu gihugu cya Algeria uyu munsi ku isa isa 10 n'araza kuba bakina kimwe cy'akane ngo ribuze kuba bagenda batangira turekeza mu gihugu cya Arabia Saudite bakinaga igikombe cy'igihugu rero Super Coupe bakinaga imikino ibiri amakipe yageze finali yamaze kumenyekana ko Cristiano Ronaldo ntabwo abashije kugera finali turavuga ngo twerekeze n'umundi ku mugabane w'u Burayi ari kugenda akinwa amashampiyona amwe n'amagiye atandukanye ndetse ni ibikombe by'ibihugu kuri uno munsi ikipe Arsenal yaza gukina n'ikipe ya Manchester City bwa mbere mu mwaka 2022-2023 bwa mbere Jesus nazinje kubinjiye mu ikipe ya Arsenal baraza gura n'ikipe ya Arsenal ya Manchester City bavuyemo hanyuma ikipe ya Atletico Madrid aje gura na kaga itsingwa n'ikipe ya Real Madrid mu gikombe cy'umwami cyo kimwe nuko tubuze kugira tubabwira amashampiyona yose agiye atandukanye hamwe nange rero hamwe nange ndetse na Mihigo Saddam mu makuru ya 10 kino ntabwo tuba turi twenyine cyo turi kumwe na Jia Sana yes Jia Sana kabisa na kusuzu witwa Patrick nshuti yanjye kabisa na mukare kare bavuga ati iyo Jia Sana rashaka kuzayinywa nihere yaje se tukamo yiherereye ya kayinywa kabanza kayihaga cyo ashaka kuzayinywa yiherereye akabanza kayinywa kayihaga kugira ngo azabwira abantu ubutumwa bwiza kuki se ashaka kuzayinywa yiherereye ikibazo ni iki Patrick rwose yari yarambwiye ati Jia Sana rwose sindanywa amafaranga 200 nyine ngo ntabwo arayinywa ngo ayihage neza anywa gake nanjye rero Jia Sana rwose yarantukanye ubwo rero muze Patrick kabisa hari rubavu nawe avuga ati Jia Sana ni ibintu byanjye urabona umuntu umpamagaye ese koko ntabwo aza amasaha ubwo rero abari mu Patrick ari rubavu mbabwira ko rero Jia Sana amafaranga 200 urumva ngiye nyinywa kabisa buri munsi hagene buri munsi ahantu hose wajya yaba mu mashop mu ma supermarché cyangwa se ama mini market cyera ndumwana najyaga ngucimo ijambo gato najyaga ntinya kunywera mu muheha nabonaga biteye isoni hari ukuntu wajyaga kunywera mu muheha
umuntu akahengiye ku munwa hari ukuntu nyine usoma nk'umuntu mukuru ubundi kugira amenye kuri mukuru umwera ku ruhande ngero ntabwo nari mbizi rwose kumwera mu muhera uyu muntu uri kumpamagara ariko zo kumpamera ubutumwa bugufi oya mwihoreje mubwire ko turi mu kiganiro mwihoreje cyangwa aragira ngo mumanuke hahandi nabaretse n'isura umanuka ntangije akazi ubwo rero arete reportinga kuko ugataye ahubwo ubwo rero amafaranga 200 yaba mu maduka mu ma supermarché n'ama mini market hari supermarché na mini marché icyo bita mini market ubwo ngo ni amasoko mato eh hari icyo bita ubundi ntunze ubwo ni amasoko aba ari munsi ya supermarché kuko amasoko manini yo n'abaturage benshi bose babahahiramo abemerwa noneho supermarché ni amasoko nge navuga ngo ahahiramo abakire supermarché na supermarché niwe ndabona idafite igiciro kiri hejuru cy'isoko rusange noneho Patrick arambwiye ngo azafata ji ya sana zizasana ngo azuze kino kidomoro ariko nta kibazo simara niwe simara umwaka ngo azahamwe ubwatsi bwuzuyemo hano niwe simara umwaka umwaka yakirimo ni ji ya sana afite hano izaba expire tariki 23/12 umwaka uyu mwaka turimo yakoze Ruvenseti nubanga izamara iminsi 364 yungwe imaze iminsi 300 imaze iminsi 30 imaze 30 igomba kuzakubita andi mezi 10 nanga hasigaye ubwo rero amafaranga 200 mugende muyigure abashaka kurangura namwe nimero iri kuri screen ubwo rero mugende muyigure na amafaranga 200 nubwo arahantu araho bayigurisha 25 ariko muzabwire muti amafaranga 200 mugende mubwire Saddam yaravuze ngo ni desa 0.82 144 ibintu bigenda neza cyane ubwo rero abari mu Patrick uzayuze kino kidomoro kabisa ibintu bigenda neza cyane ugiyinywa gake gake yes ugiyinywa gake gake ariko nabo turi kumwe na Jia Sana gusa tunari kumwe na Gorilla Games muri gahunda ya Bet Builder ndetse na gahunda ya Weekend Jackpot yes muri Gorilla Games kabisa murambabwira ko ari company ya mbere ibanzika nikurikira mu byo kuteka ku mikino urumva nayo kampani ya mbere rero hano ku butaka dutuye bw'isi ushobora kubetinga utigiriwe ugera kuri shop utiri ugerayo ni online ushobora kana kanyeri 8 karindwi 8 urwego ukiyandikisha muze pasi ko yatugumije kwa ji ya sana kandi twahavuyera kandi muze pasi ya cyane muze pasi watujyanye kuri Gorilla Games kandi none ikindi kivuga ngo amafaranga 200 iyo bet build dufata amafaranga desi njye nakunze ukuntu abantu none bose bamaze kwimenyera ko ari online nta byo bangura ngura njya ngo ku shop ugiye utonda umurongo ni online aya mafaranga 200 iyo yafashe ari kuri konti ya Gorilla Games ushobora gufata match imwe yonyine tuvuge na ni Al-Nassr rugura na Al-Ittihad kubera ko twamaze no kujya muri Aziya ugahita uvuga uti wenda i Al-Nassr Cristiano aza gutsinda igitego nubwo atakibonye tuvuge wenda bahuye na Al-Ittihad wowe ati Cristiano aragitsinda noneho none Al-Nassr ize gutsindwa ubwo ni opsiyo ya kabiri uvuga ati Al-Nassr nubwo iribuze gutsindwa cyangwa iribuze gutsinda ukavuga uti iratera koroneri wenda esheshatu urumva ya mafaranga 200 uba ugenda uzamura ibikobo byayo ubwo rero niba utariyandikisha ukana akanyenyeri 8/8 urwego cyangwa uce kuri wesheti akadomo play Gorilla Games akadomo com wiyandikishe uyu munsi nawe wowe wazamura ibikobo byawe hamwe na Bet Builder hanyuma kandi bakagenda na Weekend Jackpot ubushize twari basobanuriye kwa gatatu kwa gatatu baje umusiba ejo bura ntabwo nari nzi ko ari akantu batubwiye ngo iyo mu iyo ira nari ntabwo nari mbizi ntabwo nari nzi ko jackpot iyo jackpot iyo nari nzi ko bareba ko wakoze imbere muramutse mwiriye muri abantu miliyoni 7 ubu natwe ari faranga rimwe ruvuga ngo iyo Weekend Jackpot baguha ipari none iyo pari wowe baguha amakipe uko azanyenda ahura icyumweru cyose bagugira baguhitiramo izo match nyine zitandukanye hirya no hino ku isi none wowe ukagenda uvuga ukuntu zizagenda iyo bihuye rero bikaba 100% uko babivuze bigahura miliyoni 7 zitsinda noneho Chris yatubwiye ko iyo mubikoze muri benshi wumve ko nyine ari ibintu byiza ntabwo bari babikoze mbere iyo bikoze muri benshi baravuga bati niba ari Serge wenda na DJ Theo na wenda na Ken mwese mukaba mwabikoze za miliyoni 7 murazigabana mwese twabibonye ku munsi w'ejo ubundi baza hano bwashize bari bane haza batatu ariko bazazigabana baravuga bati hari wa mutera bavuga ati ngiye byibuze mfitemo miliyoni yanjye yari yatangiye no kuyibarira hanyuma nk'uko bavuga muri Bet Builder nk'uko umukino w'ikipe ya Arsenal ndetse n'ikipe ya Manchester City muri FA Cup ukubiye ikipe ya Manchester City kubiye 1.79 kunganya bikubiye 4.33 mu gihe gutsinda kwa Arsenal bikubiye 4.50
franga ratashye menshi hari abantu bajya bahiba bagafata miliyoni bagashyiraho bakigaragaza urubizi nyanya ifite nice tereka agashyiraho miliyoni reba ikizo miliyoni kuri Arsenal aseno ariko City kubiye rimwe na 79 iratsinda aha ntacyo nyije ndashyira kuri City ngiye ubwatsi ndamena banyi nshyire kuri City uramena banyi banyi rwose ndaje nyimene ishyire kuri Manchester City Fifoden hari yazigaragaza amenamo hamwe rero nawe rero ushobora kuba umumiliyoneri hamwe na Gorilla Games muri gahunda ya Weekend Jackpot uko ari muragenda ubitubwira ndetse na Betbuilder nimero ushobora kuba wahamagaraho ni 0788383390 cyane ukumva hanyuma rero ni mutari anishobora kwerekisha ukanza akanyenyeri 8788 urwego ubundi ugakurikiza amabwiriza ubundi n'ibintu bikaza kugenda neza cyane aracyaguha amagara No, Airtel. Namba jezi Anthony Santos. Oya na Anthony sa rwamba, cha rwamba jezi ya Mani. Ni Anthony rwose. Uchimbo na kivuga ati Anthony. Eh, dore ngaba ari abajene kabisa urushaka kugenda kamenya abajene. Mujye kuri Twitter ya Gorilla Games Rwanda. Ni Gorilla Games Rwanda. Ibintu byose babiriho. Na jackpot bazibaze shyiraho. Na jackpot amaze kuzishyiraho. Dusoza muri Chris ariko Chris tumamagara mukanye tumubaze se bimeze bite. Hase kungana ko ari muri weekend kweli. Tubwiye tuti ko watabaye abana b'Imana rwose. Hano nahamagawe nahawe ubutumwa bwinshi se ariko ko ngo nkomeze umubwire ngo amakuru ngo iyo shi ko hari abantu baduhenda baduca biri n'itanu sinabikubwiye abo ni abamamyi mu ni nde sendikiye message nambwira izina ni umuntu udukurikiye ye mitemenya nahantu mujye mubwira ati Serge yambwiye ko amafaranga 200 dore tubivugiyeho ni amafaranga 200 dore ngiye cyangwa aragira ngo duhamagare mwenyewe cyako mugani tuzahamagara kuki hari ahantu bayigurisha 25 tubanze tubakurema akazi cyane rwose hari umuntu watsindiye miliyoni enye mu minsi yashize baramubonye muri Gorilla Games ehe ku itariki 24 asobanye n'indirimbo ya Ish Kevin narayibonye ya Gorilla Games ehe urano uyu muhanzi wundi nemera muri iyi minsi ngiye narayimuye n'ubu bita Afrique none usasa Afrique se eh twatubwiye ngo ubu ngo ngiye mu nawe na Riderman ngiye ngo muhanzi ne ndimo no witara idazo muhanzi ne yemera nakubwira benshi ngiye wambere ngo ngiye kujya muri show busy ngiye kwishyira wambere ni Jay Polly wenda kugendera we mureke urukumva ndatuma ndira wa kabiri ni Bulldog Riderman bari ku murongo umwe ngiye ndi kumwe na Riderman urukumva Ariel Wezi na Bushari oh yari mureke ehe mureke Ariel kuva ya ntabyo kana na Juno Nase mvuga nti urambye mu kicyo. Yewe ubye yakora byose rero wezi nkuri inyuma. Kwa gatanu rero nta panique. Nimugoroba nagiye ahantu nitemberera bisanzwe nishakira amakuru. Nagiye gucukumbura inkuru ya Jibrine Akuki. Ndabibabwira nimugoroba cyangwa nyibabwira mukanya. Nibabwira nimugoroba nta kibazo mu ncamake. Naravuze nise Akuki ko amakipe ya mu Rwanda ga Kigali yahombye donc yatanze ngaha. Nangiye ngo yahombye ngaha. Namenye amafaranga bamuguze. Uziko Jibrine Akuki kugira ngo avuye muri mukuru ko yasigaje amatandatu ayisigira yatanze amafaranga sinjye kuvuga umubare exact kuko nkuvuze inkuru yabigiye batanze miliyoni zihejeje 17 kugira ngo avuye muri mukuru aze direct muri ayisigira miliyoni 17 Akuki yatangiye rimwe kuri Twitter ya BTN yatangiye rimwe direct nase kivuye azizike Kivuye ifite amadeni yaravuze ati ni dutanga miliyoni 10 zirenga izo ngizo sero mugo turamo ari kritema ye bizaba ibindi bindi n'ubu sero mugo n'ubu ni ki na n'ubu yaranze kujya mu myitozo kandi je barakina na apel yaraye muhanga sasa muri hotel yari ahantu bita mu giperefe n'ubu rwose yibereye apel yo yanakoze imyitozo je muhanga go rero ku munsi wejo abantu bakunda umuziki kwa gatanu mugomba kumenya gahunda ziba zihari hari ndirimbo sosi yitwa abashu abashuse kandi yandi yewe uno ndimo ndimo yema ni mvira ndimo bimeze nka piano ikose bimeze nka piano yakozwe no bita Faizo Pro buri Faizo Pro renzi ko ari umusaza eh urazi kumwe no musore
Sinari muzi visa vinamubonye. Eh. Ntago rumuzi. N'umusore ukiri muto rwose. Mm. Director wa video. Aramubonye. Yakoze ngo amapiano. Ni indirimbo yitwa Abashu. Irimo njuga. Wo bita Emma. Muri iyo video harimo ba baririmba cyangwa banjuga. Njuga aririmba. Basa DJ Tose ntazayitanga kuri nimugoroba rayidu. Cyo bita extended playlist. Nimugoroba rayidu. Simugoroba ra DJ Teo. Nimugoroba. DJ Teo. Nimugoroba raza kuyiduha abashuze. Indirimbo bita abashuze kwishyira ku cyo bita extended playlist cyangwa cyo bita EP. Eh yemeye. Ni indirimbo video yayo ibone yishimishije cyane. Harimo ibintu byinshi cyane. Harimo muri video harimo njuga ubwo nyine wari nimbye ari wita Emma no muhanzi kiri muto uri kuzamuka ari kumeze neza cyane. Na uri nibigiye kinini. Muri iyo video harimo Karabuton, Muzeki Bonke ni na ambasada wa Gorilla Games. Byapfuye kabisa. Ego? Nyine agaragaramo. Eh nizo yararirimba. Eh oya nagaririmba. Harimo uwo witwa uyu mutaramu kina filimi witwa yitwa nde? Uyu mutaramu yewe umuntu ukina filime zo kwitwa Mitsutsu. Oya Mitsutsu na warimo. Eh iyo ngiyo nzayire mu buki. Iyo nzayire akamita yitwa Visa. Iyo maze kumubona nk'inshuro eshanu. Iyo ngiye maze kumubona nk'inshuro nyinshi. Ndabonye ari seriye nimugoroba. Ngiye Mitsutsu. Mitsutsu arimo abayinjira bakahita bamusohora direct. Undi muntu nabonye mu Nindera. Hari n'umutaramu ugeze kurwara ukina filime zo gwara. Yitwa Ndera. Ndamuzi. Ndamuzi. Na warimo. Harimo na Riderman harimo muri iyo filime abantu bajya gangwa mu nsana damuru n'ukuri n'ukuri mugufi ngeze ndi mugufi kandi ubona ngusumba ide ntabwo usiri kwibona kuri akara ko ngusumba nuko manacishije bugufi amakuru ashimye ikintu turaya muri championnat y'u Rwanda wageze ku munsi wa 17 aho ikipe ya Police FC iraza gukina n'ikipe ya Espoir. Ikipe ya Espoir yatanze ikipe ya Police FC mu karere ka Muhanga. Ubanza kubanza mu karere ka Muhanga bitari guhira ama ekipe hajya promo code yacu ni BTN TV. Sure. Eh. Numero kumbaza promo code ya ni BTN TV. Kuri Gorilla Games. Eh ni BTN TV. Cyangwa ni BTN gusa. Oya promo code ni BTN TV. Sawa. Eh. Agiye kwiyandikisha rwose bita Patrick. Eh. Hanyuma rero ngo nabonye amakipe mu Rwanda arimo aragenda ahura n'ibibazo amakipe yabanje imuhanga akagenda akararayo akitegura atari azakira. Nakubonye byarabaye kuri Musanze. Ibi ni bizaba kuri Espoir ku munsi w'ejo. Espoir igomba gutsindwa direct. N'uyu munsi. N'uno munsi. Police na Espoir n'uyu munsi. Ubwo rero ikipe ya Police iheruka gutsinda gore ibitego bitatu kuri bibiri igomba rero kuba yakira ikipe ya Espoir yavuye i Rusizi ijya i Muhanga. Ari kuva i Rusizi ijya i Muhanga no kuva i Rusizi ijya i Kigali. Urugendo rukomeye ni urudo. Nsigo urumva rukomeye ari urudo. Nta shoti katsiba. Reka reka yiheze. Ese baca ikarongi. Ushobora guca ikarongi cyangwa agaca i Huye. Ese ari uguca ikarongi ari uguca inzira y'ikarongi ugahinguka uriya muhanda winjiramo gutya. Za Nyarusange. Ugahinguka hari ukuntu uca wacira ikarongi ukazagira ukazaca za Mukamira sibyo waca ikarongi ugaca za Mukamira ugaca Ngororero ubwo ngubwo rero uciye ikarongi urikumva uciye ikarongi ugaca no kuri za Pfumba uciye ikarongi ugahita ukubita za Mukamira urikumva ubwo waba uri kujya ubwo za Rubavu oya dore nkwereke uvuye i Rusizi ukagera ikarongi ugaca mu Rutsiro wagerera ubavuga gahita nyine hari kuri tunda ugaca mu kamera ugahita winjira Ngororero n'ese wacika rongi ugahinga ngo kaza rubenge rugahita ukomeza Nyarusange muhanga Nyarusange eh ubwo se bwa bugiye uvuye kuki wavuye Rusizi uri murazo ni Rusizi Nyamasheke Karongi reba uvuye Karongi tuvuga uvuye Rusizi ukagera Karongi hari mu mugi katikati ugasohoka muri Karongi ugaca muri Gishwati wagira Gishwati ugaca kuri Pfunda ugahita ukata ugagera mu Kamiru ugahita winjira Ngororero direct ugahita wibuka Muhanga kereka wenda ari umuntu uri kwitemberera aka ari nk'umuntu niho kure cyane kurusha uko waca niho kure kurusha uko waca niho kure kurusha uko waca iya Nyamagabe Nyamagabe Huye Muhanga ok ubwo rero urumva ni umukino uraza kuba ku isaha y'isaa 9 n'igice ukabera mu karere ka Muhanga nda ndabona ikipe ya Police FC buryo ibahe Police igomba nubwo yakinisha abantu bana yaguze ubwo yabayitse attention Espoir ntago yoroshye na bya attention Hezbone ze siyatsinze Espoir no tunesha siyatsinze Espoir Rusizi ari muri Gorilla abyoresha ntago na ndabona nge Espoir nta kiri buze gukora wende ufite umutoza mushya
ako nta kiri buze gukora uyandi makuru y'imikino twe turimo turi uta cyane ngo ndi mikino zaba ku munsi wejo mu kipe ya Bugesera abanze n'izo baduhaye fixtures uko mwaka munsi wa 17 munsi wa 17 se ni ntwaza uvuga ne ubwo utanze se kubera ko nese niho utanze oya nabatanze ibyo no munsi ndatanga ibyo ejo ataragira none ko batabishyira munsi kugira abanyarwanda babirebe ibyo no munsi nayitanze police dore ngiyo police rwose eh nayitanze police wanyi muhanga nushwe mbona no kicukira ariko urabeshye eh ahubwo yavuye muri interforce byanze ayitizira muri ese muhanga abudara mu forma birangira yibereye mu kinyi wahatarufatika rwose dore nguwo ni rushwe yeme rero ngo ngo no konko imukino ariko dupfa ikintu kimwe ntago yihuta ari huta sagye bajya ngo yihuta gihe ari ziringa ndio mediators wihuta mu Rwanda buruzi eme aramutse afata umupira gato utanga direct eh ahubwo we yatanga ama assist menshi cyane uko imbaraga zifite ibyo ngiyo ariko umupira rawutina cyane ndio umuntu bikora umuntu ngiyemera kuba bikoraga mu Rwanda na mediators babiri sibyo ni Piero na Sidibe byo kutina na badatinda na baro kurusha mugira neza na Baptiste Migise na Baptiste Migise ko abakandagira kasa uyu nguye oya Migine umuntu ufite amakarita makimo wa kaseri bakinye urugo bakinye ngo akubwire kugira uzabona umufata ni foto awufite nubwo tuvuga nubwo tuvuga awufata umva nubwo tuvuga ngo nubwo tuvuga ngo abakinye ngo system ya Busquets nubwo tuvuga ngo abakinye ngo bakuru ngo ni iki niki wowe banga abakinye ufite experience reka nkubwire ntago cyo kwibagirwa gye ugeze Jean Baptiste Migine mukinye mu Rwanda baro idashobora kumara amasegonda 15 atarayitanga Ya nabwiye ngo mujyanze Jean Baptiste Migisi sinzi bagirwa ibyo ndaririye ku mumenage pe bari tanze barabakina bari tanze pe kumena cyangwa kuri stade kumena kuri stade kamena kumumena bari ibyo ndo byinshi bakirabaje bake muri za jeunesse no racyari umujene oya ibyo bujene byo byavuye mu myaka y'urubyiruko ngo racyari umujene ubuse ubwirumva hanyuma ibyo urubyiruko ikipe ya police iri ku mwanya ubwo se urubyiruko ni myaka 30 ikipe ya police 35 hago bari imanuye Urabeshye. Umvaye. Erita tunita. Ese ugo nabo nabo durubira uko nyirengeje. Uvuye mu rubyiruko nyi. Urabeshye. Ikipe ya Paris iri ku mwanya wa 7/2024 mu ikipe ya Espoir iri ku mwanya wa nyuma ifite amanota 7 iri ku mwanya 16 n'umwe ndabitego 18 amahirwe menshi no kwikipe ishaka kuza gutsindwa ibitego byinshi cyane kabisa ikipe ya Bugesera ariko Espoir umenye ko sezishize yatsinze Paris ho manda we igishobora police cyane ikipe ya Bugesera sinyishye nshimimana Eric ikipe ya Bugesera se ni diru yakoze yasinyishije umwe mu bakaseri babaye ku Rwanda beza u Rwanda rwagize nyuma ya Migi nyuma ya Migi bura Migi ni mu kaseri twagize kuzabona no musimba nari nzi ko noza ari uzamusimbura we ishimwe sare ako byari gukunda ariko sare azamutse neza azamutse neza sadakomeye bakomiga bona akaguru kuko ari kameze Sare akina under 20. Uko migi yakomeye mu rundo gasa nk'uwimuka kubera gukomera. Mugira neza niyo mugenzi. None se ubwo wa mugira na bano bana. Ahubwo nzategura awaje. Abana bameze bano bana bameze nka bisi. Ngiye kuzategura icyo bita BTN TV. Kuba kiri bakuru ngiye gatatu nayiha migi urikumva umunani nka waharuna niyo nzi. Eh se babo. Ayi nayo waharuna niyo nzi. Nabo ngabo rwose. Nshimana rika sinye mu kipe ya Bugesera. Eh Nshimana rero nyuma yo kuba ava muri ICG Kamara yaramaze hafi imyaka 2 ukave muri 2021 yaramaze 2 rero nta kazi cyangwa se adatoza akaba rero yagiye gufasha ikipe ya Bugesera kuba yose yazayishobora ashobora kwibasha reka twese dukurikira ubutumwa bwa Intra Coffee ndetse n'ubutumwa bwa Sofa Ride ubwo ni iki gice gisigaye na nundi mwaka nindi sezi ikurikira reka dukurikira ubutumwa bwa Intra Coffee ndetse na Sofa Ride na Rwanda Form urutwe turagaruka mu kanya mu makuru y'imikino agiye atandukanye Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Light business abahanga mu gukora ibikoresho byo mu rubaho bizahora ku mutima w'ubitunze n'ubibonye mwe banyama hotel na apartment namwe bandi mushaka guha agaciro aho mutuye naho mukorera Sofa Light business iragwere ku busirimu bukwiye wawe baraguhurugira ubaje mu rubaho butagira uko rusa kandi muri design wifuza bagukorera igikoni kigezweho n'ibindi bikoresho bikoze mu cyuma cyangwa mu rubaho bimwe biramba n'umurimbo bikaguheshishema mu bandi Sofa Light business ni kukinamba kukarompwe kari ku
muhanda ujya Kakiru n'ujya itexirwa aharebana na station ya essence icyapa cyayo kirirangara Sofa Light Business World of Furniture Sugura mwamaze kubyumva ko nimba ushaka wowe kugira ngo ubone ibitanda bita imeble neza ibintu byose bijye bitandukanye rero urabisanga muri Sofa yes. Light ariko rero kugira ngo bisange muri Sofa Light byiza nuko wabona ugendana mu kamodoka kwe muri tsinda cyane bwo rero murabizi neza ko tumaze igihe tubwira gahunda cyangwa se promotion ya tsinda pe ni gahunda rero kuri uyu munsi baratanga imodoka yego numunsi udasanzwe numunsi udasanzwe batanga imodoka y'igatanda jembo nyamukuru iri modoka gatatu bagiye gutanga wa munsi udasanzwe rero wageze kuri uyu wa gatanu butuvugana imodoka ya Hyundai Tucson ya gatatu irarara ibonye enyirayo kabisa wowe rero utarabashije gukinira imodoka ntugire impungenge muri tsinda pe kuko imodoka ziracyahari kabisa ku bwinshi cyusabwa ni cyusabwa kana kanyari 5.69 rwego maze nawe injire mu banyamahirwe bazahatanira imodoka ya 7 Imodoka nago zirashira ziracyane cyane zafite. Imodoka ya 7 ya 8 ya 9 ya uretse muri tsinda pe. Urukubye kintu? Nahandi ibiceri 200. 300. 500. Gusa byashobora gukubera igishoro cyatuma ugera ku nzozi izawe kabisa. Abanyamahirwe bamaze kugura token zabo? Baziguze ejo. Umva? Abaziguze ejo baratsindira kuri wa gatanu baratsindira ibyo bitandukanye. Icyo gihe mbonyamukuru haratangwa miliyoni imwe. Haratangwa smart TV iri kumwe n'ibikoresho byayo byose birimo na bluetooth speakers byose. Haratangwa imashini doda, mashine detail. Haratangwa mudasobwa computer. Amagara 5 y'abanyonzi arabwa abantu 5 na smartphone eshanu. Uyu munsi. Munsi ni ibirori muri tsinda pe. Imodoka ariko ngiye hari umujene wanyandikiye ejo maze kuyipostinga witwa Iribe arangati ko ngiye kuyikuryana urankizwa hanyuma rero niba wowe uyu munsi utarajya muri tsinda pe kandi akanyari 5.69 urwego winjira uyu munsi wowe ni winjira uyu munsi ku munsi wejo gatandatu uzatsindira miliyoni imwe smart TV iri kumwe na accessoires zayo zose miliyoni imwe na rivale ejo izatangwa wowe injiramo uyu munsi hatangwe amagara 5 ku munsi wejo niba uvanga ni ukana kanyari 5.69 urwego ukajya uyu munsi urimo wazatsindira miliyoni Uzatina smart TV kumwe na bluetooth speakers harimo miliyoni imwe zatangwa bene rivale amagara 5 smartphone eshanu televiziyo bagwa ni smart TV attention abatsinda bahamagarwa buri munsi saa moya z'umugoroba kuri ya TV Magic FM KC2 cyangwa se Kigali Channel 2 cyangwa se hamwe na BTN TV Big Television Network hano ku muhima kabisa niho rero barabahamagara muri weekend bikorwa ku isaha y'isaa 11 z'umugoroba nimero ihamagara abanyamahirwe batsinze ni 0792 400 ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0788 124 001 digital ujya muri tsinda pe ukanakanyari 5.69 nawe urebe ko harimo arakina Tire ko tuzajya kuri Saga Plage tuyitwaye. Nubwo none ari Saga Plage nubwo waraho bita Zanzi. Eh yaramwe ngo Saga Plage mu ntago ikigezweho ngo ni. Ubu ngo waraho ngo bita Zanzi ni mu mazi hagati. Katikati? Eh kubije. Eh yes gura nuko ko bimeze ariko n'umuntu waratsindiye za miliyoni hano muri tsinda pe ntago ari ngo kutugenda ukajya mu kabari ngo nk'inzoga nyinshi oya ugomba no kwizigamira kandi bamenye ko inzoga atari z'abato cyane ari nako dusuza ubita mucyo odas ndetse na muzehe Claude ati ki mucyo odas na muzehe Claude uze kumbaza nyuma eh eh ariko itubabwira nuko ntacyabaye ariko itubabwira yuko bimeze neze itubabwira yuko n'ubundi inzoga yes. abana batubwira narayemenye ko inzoga burya atari n'iz'abagore by the way akantu RBC zakongereho inzoga si z'abagore si z'abato n'abagore oya ahubwo abagore bajya mu rugero eh babarengeje kuko ntabwo abo umugore utarangiza 18 nubwo abagore barebwa ngo niba urengeje imyaka 18 ukabonywa inzoga nywa mu rugero so inzoga si z'abato rero nibuganira n'abari munsi na 10 nabwira ngo iri ni inzoga abagurisha inzoga kugira ngo wigurisha inzoga bato hanyuma kandi niba uganira n'abashyitsi cyangwa barizo kugira ngo inzoga ntirera uri kumva inzoga ntabwo ishobora gufasha kurera kandi ukamenya ko muri iyi gahunda ya inzoga si z'abato hamwe na RBC bagira ko kunywa inzoga uri munsi ya 18 ntibyemewe hano mu Rwanda kubera ko ingaruka zabyo nuko kunywa inzoga ukiri muto bidindiza imikurire y'ubwonko bwawe kandi kunywa inzoga ukiri muto bigabanya ubushobozi bwo gufata ibyemezo kandi bakubwira ko guha inzoga uri munsi ya 18 bihanwa n'itegeko hanyuma rero babyeyi namwe barezi mwikora utuntu duto dusunikira
abana kunywa inzoga kubatuma inzoga haba mu rugo cyangwa ku kabari hanyuma no kubasomya kugira ngo so mutazabimbwa ibyo ngibyo mubireke hanyuma rero gucuruza inzoga ku batari imyaka 18 birahanwa n'itegeko wihe inzoga abato baje kuzigura ubwo baravuga batari imyaka 18 cyangwa kuzigurirwa naho baba batumwa cyangwa bari kumwe n'abantu bakuru ni inshingano uhabwa n'itegeko wikwitegereza imyaka y'umukiriya ntubone ngo seje arabyibukije mubaze ngo indangamuntu rihe nubone seje ngarabyibukije ngo ngubarango ni mukuru urukumva hanyuma rero kandi ako nabasigiye bazana ubwanwa bakiri bato mu kabyarana urabeshye ehe bajye babaza imyaka ngo ufite ubwo oya kuburyo wabona Cristiano Ronaldo kuvuga ngo ni muto kubona ngo ngiye usara ubwanwa uje umubona nako arabufite bwinshi nuko agogosha ko ntabwo Cristiano Ronaldo uzu ubwanwa ufite ikintu mungana urabeshye Cristiano Ronaldo eh mama hano hose hano ntabwo gafite hano hose nuko agogosha ko bumara oya eh Hanyuma rero kamenye ko hari amategeko hano hari itegeko ribuza abantu bakuru guha no kugurisha umwana utarengeje imyaka 18 kumuha inzoga hanyuma kandi kunywa inzoga ku banyeshuri n'ibyemewe kuko hari itegeko ribabuza gukoresha no kunywa ibiyobyabwenge inzoga itabi n'ibindi byose byangiza ubuzima hari itegeko ribuza abantu gusindira hehe mu ruhame abantu nyine iryo ngiyo rwose rareba buri muntu wese warugabona DJ Tose mu kabari DJ Tose DJ Tose ko abayi DJ hano DJ Torino tegeko araryubahiriza mubwire ko kandi asinda agomba kuzakangura abantu kwirinda sida asa DJ Tose baramuzi DJ baramuzi ushinga na so sudu muziki hano so sudu muziki hano meruka akora na Aline ubundi Aline yagiye Aline byanze bikunze Tose yaramukabukiye ariruka oya niki niki na Aline Aline byanze bikunze ahanare uzabona yagarutse ukuntu bizabimeze zahita DJ Tose nabagiye azisubireho Munda bashinga nahe hari ukuntu nyine muyaga munamukiye ariko gifite kugira uzamufate twibwirira uburyo umuntu yakwirinda sida hanyuma rero ya ikabukira ikagenda rwose hanyuma rabisi kandi si inzoga siza abato gusa bwira ko urubyiruko tumenye ko isi yose ihangayishijwe no kuba urubyiruko ari urwototerwa cyane na sida impamvu rero u Rwanda rwifatanyije n'isi yose gutangiza ubukangurambaga bushingiye ku munsi mpuzamahanga wo kurwanya sida mu nsanganyamatsiko igira iti urubyiruko tube ku isonga mu guhangana na sida erega ubuzima buzira sida ni ishema ryawe ubu ni ubutumwa bwa RBC kwifata by'ikintu nakugiraho inama kwifata ubudahemuka ukifata wabona bigeze extra time mugeze muri penalty aza kutabishyiramo n'ubudahemuka kwifata ubudahemuka agakingi wabona bigeze muri extra time Wana izi muri extra time ukavuga ati agakingirizo kakamanuka ako sundu wakwifashe bikarinda birangira manura agakingirizo n'ubona bigeze final ikarangira na penalty kuzitera zikakurwamo rwose na Martinez ago habyizera ari nako suza umutara mudukurikiye ampaye cyo bitubwino umuntu ukurikiye bundi arabikwereka urabona ari mu kazi ari kweditinga no kuri screen ubamwita Ramos Ramos photography mubwira ati Ramos umeze neza cyane urabona ari kweditinga ubu kwezi ngo busubukwera ubwo no bwanda ahubwo ubwo no mutsura shoje neza asanga wasanga uri kubona nyirabwo oya Tsinda pese no nibindi nkibyo ngibyo nawe ari kuna bigenza. Amakuru acu mu kinyaga terekeze muri Nzove. Mu Nzove rero bamaze guhemba umukinyi w'ukwezi Adolphe Akizimana no waje guhiga abandi. Ese namenye no bahatanaraga. Cyagembo cyayo. Yahatanaga nandize. Ntawe. Baje kuvuga gutyo gusa ati nguye. Giye byarano nabonye kuri Twitter na ese ire barayihakinze. Ikipe Rayon Sports amaze kwemererwa kugura abakinyi. Kugura abakinyi. Yes ni nyuma yo kugura umukinyi. Sifite imyanya imbere se. Umuntu rese umwe si ruvumbu nahari. Ese muze ntiyagiye. Leo yari ifite umwanya umwe. Eh. Hirwa Jean Didier asubira muri Marine. Eh asigara ibiri. Bagura uruvumbo asigaye umwe. Eh ubwo harajya monde ni Makusu. Makusu. Nta wundi wajyaye. Jarike Makusu kutoka Congo ataingia Lion Sports. Kugaswaira ndi mubi. Eh. Derengere iki peresporo cyo kimwe nuko mukeba we yamaze kurekura byiringiro rago ngo agiye kwesha Sharage kabisa yamaze kuba sinya amasezerano y'imyaka 4 mu kipe ya San Vikings IF mu kicije gatatu hara mu gihugu cya Sweden akaba rero sinya imyaka 4 bambwiye ngo Falcomen ase welcome ni welcome Falcomen vamos rage byiringiro Falcomen ngo rero nani mugoroba nase yasambwira ati tayari ubu ngubu namaze kuba ninjira mu muryango wa Sand Vikings gitwaye neza se eh gitwaye neza jaragese mwa yamuziraga nta kibazo bafite
nyuma y'ikiganiro tugenda tuganira muri Ferwaba rero no haragenda hakinwa imikino imwe n'imwe igitandukanye iraza gutangira kuri uno munsi imikino igitandukanye rero iraza kuba ku isaha isa tukuye ku isaha isa 5 Patriots zo gukina ikipe ya Shoot for the Stars muri Kepler APR Basketball Club abantu benshi bambazaga igizakinira irakina na Jubilee Steel mugiye ku munsi w'ejo ikipe ya Tigers zakina na ikipe ya APR Kigali ikipe ya APR Huye zakina na League Basketball Club APR Basketball Club zakina na Shoot for the Stars mugiye Steel muzakina kuri Steel Esports za cyane ikipe ya Titans ikipe ya Orion ikipe ya IPRC Musanze kuki umuntu agwa ari mikino imwe n'imwe igitandukanye aho ikipe ya IPRC Huye izakina ni ikipe ya Titans UGB na Patriot mu ikipe ya Tigers zakina ni ikipe ya Esports Basketball Club mubare n'abategarugori ari mikino imwe n'imwe igiye itandukanye naho izagenda ikinwa ni champion no muri zabana noneho ikinwe umunsi wa mbere wa 2022 ikipe ya Rexa cyane ikipe y'URA ikigali APR ikire na URA yahuye bakine muri Stockholm mu gihe Rexa kera muri Kepler ku munsi ukurikiyeho azaba ari kwa gatatu umunsi ngo arimo gukina abangaba kwa gatandatu The Hoops cyane ikipe ya Groupe Scolaire Gahini bakine Stockholm mu gihe ku munsi wo ku cyumweru naho hari imikino igera kuri ibiri hari imikino igera kuri ibiri uwo ngo nukuvuga ko bakugarire muri camp no bagarutse nyine championnat yagarutse nayo baba bakoze phase ya mbere imyitozo bagarutse muri championnat bazongera ari umukinwe ku munsi w'ukumwe bajya mu gihugu cya Uganda ku munsi w'ukumwe ra IPRC huiza cyane ikipe ya Marilene groupe scolaire Marilene mu karere ka Muhanga itozwa na Eme rero mutoza undi wungirije muri andatu sirukira macumu se iko yitwa mugufi utsitse abantu ubona ufite imbaraga ya natozaga ikigo kimuhanga kitwa Marilene Marilene yes ngiyise yarayizamuye ni wowe izamuye aracyari head coach gose kira macumu ja amen hanyuma rero ngo koko bimeze mugiye muri FRVB naho uno munsi muri no weekend araza kuba bakira amakipe yes guhera kuri uyu wa gatandatu kugeza ku cyumweru muri volleyball zabakina ikitwa Heroes Tournament ubwo rero ni hariya Kimisagara kabisa ugeje nzava mu kiganiro ni nagaye njya kureba abitwa ba Muvara Ronald Rashford ubwo rero kugira ngo igikombe cy'ubutwari tuzari buzagitwara hanyuma sagaterege na mubaga usa gaterege na gisagara ariko gisagara igisagara bagize ibyago mama wa Kavaro ndetse na Patrick na Flavia itoje imana baranashingura umunsi ari ya ibugesera niho yarakomeze kwihangana ubwo rero Flavia ndetse na akumuntu Patrick bakomeze kwihangana ndetse na famiye yose reka dukurikira ubutumwa bwa nziza View Guest House twe turagaruka mu kanya makuru imikino amwe n'amwe agiye atandukanye twe twerekeza mu gihugu cy'u Burundi ndetse tujya no ku mugabane wa Afrika nziza View ubwiza nyaburanga utasanga handi aho uba witegeye umurwa mukuru Kigali muri nziza View tubafitiye serivisi zitandukanye byayo byo kunywa ndetse n'ibyo kurya biteguranye ubuhanga n'ubunararibonye tukagira n'amacumbi meza cyane mu isuku ntagereranywa kandi ku giciro kidakanganye tubafitiye kandi sala massage aho tubakorera massage umubiri wose tukabakiza amavunane aho waba ubabara hose mu ngingo tukabakorera na reflexology dore akarusho muri izi ntangiriro z'umwaka kuri wa munsi w'abakundana Saint Valentin uba tariki ya 14 Gashyantare muri nziza View twabateguriye surprise y'ibihembo kuri couple izaba yambaye neza kurusha izindi ikindi kandi nuko couple eshanu za mbere zizakoresha booking mbere ya tariki 11 zizahabwa promotion kuri serivisi zose kuko tuzaba twakuyeho 20% nziza View dukorera ku Gisozi mu Gakinjiro ahateganye neza neza na Papeke Primary School ku bindi bisobanuro mwamagana telefone 0788 93 00 cyangwa se 0788 37 40 40 mwanadusura kandi ku rubuga rwacu ari rwo www.nzizaviewguesthouse.com Nziza View Guest House, a home away from home. Gwerero muri kubyumva ko nziza view ari heza ushobora ko wagenda ugasohokera nziza view rero haba nziza yabonye bashyize moto yawe uza none ubuhagaze Kigali yose buri kuyibona kati kati yose buri kuyibona Saint Valentin sura buri yo na shua Saint Valentin n'uzu kuntu ibintu bimeze se umuntu couple ya mbere zajyaye couple ebyiri za mbere zazambaye neza kwanza zizahembwa urikumva couple eshanu za mbere zizajyaye urikumva bazabaha bazaba gabanyiriza ku biciro 20% yes 20% urukumva noneho ubwo ngo nibyo nuko nko bimeze muri Saint Valentin
ugeze mu byumba byawe no bwatsi mbonye icyumba cyawe buri cyumba cyawe gifite na gativi keza service bimeze bite abatoto babanyuranyana namu abigeme barabafite none bafite umwiza w'inzobe ukora kuri kontware mwiza cyane w'inzobe yarimo mashaka n'abato yarimo arabwira Juma yarimo arabwira Juma ngo bazamwigisha gukamera umutima ati uwo nzabimwigisha neza umbwira ati hari umuntu mfite wa naguha nyamara kandi yabikugisha wafata mu gihe gito twinagaye muri weekend se turi ku gisozi twinagaye hari imbere ya papeke na papeke ni na papeke primaire yawe primaire yawe ubwo rero nimba nawe ushaka ko ibintu bigenda neza cyane muri weekend ari buri umugabo cyangwa se uri umusore sohoka nabawe hari ya kuri ira guest house nziza view guest house mwicare muri zirante amagara kuri 0788 ugandira imishinga itandukanye Hamagara kuri 0788 2900 cyangwa 0788 3047 4740 abantu bakwakirana urugwiro hasa neza buri kimwe cyose hanyuma rero mu gihugu cy'u Burundi niho tugiye guhita twerekeza ese waruzi ko champion Burundi yiteranwa niyo mu Rwanda rero buryo tuvuze Burundi ahantu bise bibera katika navuga Burundi ni iki nta kibazo urabona ukuntu Burundi bimise bigera uzandahemba ku hambere se siko ambitse uburundi rero uno munsi kumutse je nubwa zaba mu Burundi ne mu Rwanda ni Burundi byose ni bimwe bivanga ijambo hari Rwanda ubashyira ubashyira Burundi cyangwa hari Burundi ugashyira ariko babishyize mu gifaransa twebwe ni Rwanda Primus National League ubwo Primus League Burundi ariko wakoze graphique ni wabyinje bakoresha igifaransa cyane muri champion hari top juniors akeneye ikipe interesante twandika za sande bakoresha igifaransa yego Top Juniors akina n'ikipe ya Interstar mu gihe Magara akina n'ikipe ya Abuja City ikipe ya Tigre Noir akina n'ikipe ya Rukinzo FC mu gihe kumutse ku cyumweru Vitale zamanuka mu kibuga na Musongati Bumamuru akina n'ikipe ya Tshiko hanyuma MSG Dongo akina n'ikipe ya Olympique Star mikino izaba rero bazaba bagiye so menye ko Digito yari umudefenseri Habwo ni barakinaga Magara Young Boys. Abantu bose bose bambira ngo bakinye umupira. Ndije twari mu defense none ngo ikintu cyatunye ari ku mupira. Ngo bamurishije bench ngararakara. Abantu bose bambwa ngo bakinye umupira ari umushuti witwa Fefe. We yarambira ati ngiye we umupira nakinye munsi yabambaye. Ubwo ati ubwo nzaba nkubona nuko bose bambira ariko wabona ko kuba barabukini. Barakiniye mu ibarabara. Wakini mu ibarabara hanyuma rero ngo twebwe reka twihuta cyane twerekeze mu gihugu cya Algeria uno munsi kimwe cyakane kiraza kuba gikinwa muri CHAN Chelsea muri CHAN rero mikino ya kimwe cyaka cyangwa se semi-finals Algeria yakira Cote d'Ivoire ku masaha yo mu Rwanda rero saa 12 mu gihe saa 3 Senegal yakira Mauritania ku munsi w'ejo Madagascar izakira na Mozambique mu gikipe ya Ghana izakira Niger mu gikipe ya Ghana izakira Niger mu gihugu cya Arabia Saudite naho rero hagendaga aba imikino ya Super Coupe aho rero amakipe amwe namwe hagendaga akina ariko umukino wari ukomeye cyane umukino ikipe ya Al Ittihad yakinaga n'ikipe ya Al Nassr ya Cristiano nakubitwa nkubwira ngo abakinnyi bakuze Oya experience irakonta. Nkubwira ngo irakonta singi ya Cristiano ngo. Sana garamenyera champion. Akubye kumenyera. Na garamenyera. CR7 kabisa azari. Ikipe yakiye bakuze. Ndege no mukina no kauti. Ikipe no iraza kugukubita rwose. Ikipe yari hati ya ikipe yari hati ya ishaka no kugura Messi. Yaje kugukubita Arnasir kwa Aje kubita ibitego bitatu kuri kimwe rero ikipe ya Al Nassr mu gihe rero finali zaba ku itariki 29 bakaza Al-Ittihad bizakina n'ikipe ya Al Fayha kazakina ku itariki 29 n'umundi mu gihugu cya Saudi Arabia hanyuma rero ku mugabane w'Uburayi ikipe ya Real Madrid yakinaga n'ikipe ya Atletico Madrid iza kurangira Atletico Madrid kubiswe bitatu kuri kimwe kandi igitego yakibanje cya Morata era match ikipe ya Real Madrid yikamase narenze iki kubiswe pe byarangiye none ngiye nahita nkavuga ati by transmission wa mena urimo by transmission araba wapi ariko bafite umukinnyi twa Rodrigo Goz uraniwe ubu gitugo yatsinze uraniwe Cristiano wawe ubu gitugo yatsinze cyangwa mwana muri Brazil Rodrigo Goz niko yitwa kuri Twitter uraniwe mwana muri Brazil azi umupira cyane azi umupira pe biza kurangira rero ikipe ya Atletico Madrid sinavamo direct yahise inavamo hanyuma rero no munsi ariko muze nashaka yereka Simeone ayive magende
Simeone nu se așa cu aiva. Na, genul rugos. Ii sezonii. Bănuiesc că vii la gaunda a ținut pe. Yes. Unde muri muri campiona. Dar lega să tânderu cu imens. Ani mai rău. Uyumunsi ni birori muri promoție ya ținut pe. Kuroga tanuru hatangwa imodoka ya Hyundai Tucson ya gatandatu hari ya rero muri gahunda yatsinda pico usabwa uyu munsi rero kana kanyeri gatano gatatu cyane urwego hanyuma rero ibintu nawe bikugendeje neza nawe uzaza mu banyamahirwe bazahatanira imodoka ya karindwi uretse muri tsinda pe n'ahandi kwisi DJ Theo ubyumve neza n'ahandi kwisi ushobora gutanga amafaranga 200 300 na 500 ugatsindira miliyoni nagari menshi DJ Theo rero ndakwifuriza ko iyi modoka kiri ryari ya. Ndari gutwara imodoka iri gutwara n'aba mama. Eh. Uwitwa Jean Yesu. Sabe. Sabe. Sabe Jean n'amagabo. Ko iri mu shoka cha Sabe Theo. Theo rero bicika intege ucha gutsinda imodoka rero igiye mbonye mukuru uyu munsi kiratangwa miliyoni 1500 imashini doda cyangwa se machine de tailleur. Animare wa ni moda sawa computer ngi ya DJ Theo nziza cyane. Da mashini mundu buri ya designinga no kumupira nimushaka ko bakwandikira izina no budodo. Directeur rwose. Animare wa namagare 5 y'abanyonzi ndetse na smartphone 5. Akuca ako nyi kintu nakundiye tsinda pe n'uburyo batekereje impande zose. Cyane. Niba rero uyu munsi akugwa n'abagenzi ko n'abanyonzi barimo. None. Niba rero uturaje muri promotion. Uyu munsi ko abatsinda nabagiye muri kugeza ku munsi wejo abagiye muri iyi promotion kugeza ku munsi wejo. Uyu munsi rero we kana kanyeri gatatu cyane urwego. Winjira mu ntambara bazatsindira ibihembo ku munsi wejo ku gatandatu. Ejo hazatangwa miliyoni imwe. Miliyoni imwe iri cash iyo ngitsirwa n'umuntu wese wagiye muri promotion. Uwo wese wagiye muri amafaranga yose bayakize. Hari smart TV kumwe na Bluetooth speakers. Hari miliyoni imwe n'ivari zatangwa hari amagara 5 y'abanyonzi na smartphone 5 za Samsung you see abatsinda bamagarwa buri munsi saa moya z'umugoroba ubwo ni mu mibyizi kuri RTV Magic FM Kigali Channel 2 nibwo ni KC2 Magic Sport TV hakazana BTN TV ndetse na BTN TV muri weekend bikorwa saa moya saa 10 n'igice z'umugoroba mu mibyizi ni saa moya hanyuma rero nimero Ihamagara n'amahirwe 0792 400 445 45 mu gihe nimero 0788 124 00 rimwe tsinda pe kabisa nawe wa abyegukana cyane muri La Liga Santander kuri no munsi araba umukino umwe rukumbi wonyine waza guza ikipe ya Almeria ndetse n'ikipe ya Espanyol no umukino wonyine rubuze kubera muri La Liga Santander ikipe ya Almeria yaza kwakira ikipe ya Espanyol mu gihe rero mu gihugu cy'Ubutaliyani yaza kuba imikino ibiri yonyine ikipe ya Salernitana iraza gusura ikipe ya Lecce no umukino wonyine nawo uribuze kuba mu gihe rero ikipe ya Bologna yaza gukina n'ikipe ya Spezia ikipe ya Bologna kwa ikipe ya Spezia muri FA Cup ikipe ya Manchester City azo gukina n'ikipe ya Arsenal. Ah, match ikomeye. Ni wo mukino wa mbere ugiye kuba muri 2022-2023. Wa Manchester City kuva championnat yatangiye 2022-2023. Wa Manchester City ni ikipe ya Arsenal. Haje ari ntago barakina. Ari ntago barakina ni kirarane. Ikindi zinche ko Jesus. Jesus ntago ari bubukina mu mukino. Pasi na dushyire kuri FA Cup. Kumva zincheko na zincheko arahari yada amahirwe ikipe bita Manchester City nanye ndumva ndikwiha amahirwe Manchester City irakomeye Manchester City gara kuyemo ikipe ikomeye ikipe irakomeye manje basi nadushyiro FA Cup turebe nandi ma ikipe ari buze kuba akina nako naga ari amahirwe ku munsi w'ejo zaba indi mikino imwe n'imigi itandukanye ikipe ya Manchester City ndabona ari ishobora kuza gutsinda nishobora kuza gutsinda kuko ya Manchester City yakuyemo Chelsea bigoranye Heje tsinze bine kimwe. Hago byari biyoroheye. Hanyuma rusira ni kuramo. Ese wamenye ko abafana bane ba Kiyovu batanu bari muri gereza. Ubundi gutukana n'ubundi gutukana no gufungwa igihano cy'igitutsi. Igihano cy'igitutsi ubundi urafungwa yutukanye. Tubizi se. Ibihano simbyo kandi ariko. Bashizemo kabisa. Kandi narabikubwiye. Ndumva umukino zaba ukomeye ku munsi w'ejo barangiye baraba rwose nuko ibintu nabanga narabwiye ni Ferguson ni dakora gere kankubwire sibyo yakoze yitabahana bwo cyane naye nabivuze ko jo ngomba gukara batanu zere kwa mugora rimwe bari gerezani kabisa makuru nkesha igihe.com bo baraza kutubwira namazina hanyuma rero Manchester City azakina n'ikipe ya Arsenal ku munsi w'ejo ari mikino imwe n'imwe igiye itandukanye nka ikipe ya Liverpool izakina n'ikipe ya Brighton Hove Albion n'umwe mu mikino n'umundi nawe urimo ukomeye kandi bazakina kwa Brighton bazakina kwa kandi ntabya returu hano ubundi hari amakipe ninya ikipe ita Brentford Newcastle Brighton Fulham Fulham muyireke
Nizongi izo rwo ngubwo hanyuma tebwira makuru ya 10 mikino ndabona nanga tugiye kuyakirira akadomo makuru ya 10 mikino kwa gatanu mugiye kumunsi weje mundu tuzakomeza kugenda tuwageza makuru y'imikino ajya atandukanye no kwisa ya 3 kujya kwisa ya 5 ariko ni cha make sa zipfunikira makuru ya saa 3 ubwo rero nubundi mukomeze kunogerwa na gahunda za BTN TV gena bategura ko mbarangira rinya weekend mugomba kujya muri nziza view guest house ya cyane kabisa no mugomba kwerekereza ari kugira ngo ibintu bize kuba bigenda neza Cyane. Skuno nai voi. Wajie, nindu cie kutinda kati ya Bruce Melody hamwe na Shadibu. Nindu cie kutinda, eseni yahoo, changwa ni Shadibu.